mukomeje gutega amatwi radio ijwi rya Amerika. Radio ijwi rya Amerika yumvikana kuri FM 104 nibice bitatu mu Rwanda. Mu Burundi twumvikanira ku mirongo migufi ya shortwave kuri metero 19.22, naho ku rubuga rwa internet ni kuri www.radioyacu.com. Mwiriwe neza nshuti mwese muduteze amatwi. Nyedirwe mubasuza kandi mbaye ikaze mu kiganiro muri sanga muri iki kiganiro mfatanyije kandi na mugenzi wanje Yaside Magambo. Onanjye mbaye ikaze muri iki kiganiro muri isanga. Muri isanga ni ikiganiro cy'ijwi rya Amerika kibanda ku bibazo binyuranye byo mu karere k'ibiyaga bigari bya Afurika. Ikiganiro gitumira abantu bo mu nzego zitandukanye bagasubiza ibibazo by'abakunzi b'ijwi rya Amerika. Kindi mu ntara y'Muyinga aho bita muri komine Giteranye aho bitatura. Ngende hano Kampala Uganda. Ngende mu gisagara cya Bujumbura. Ni ikiganiro kimara isaha kuva saa 10 kugera saa 11 buri munsi kuva ku wa mbere kugera ku cyumweru. Muri leta ya Colorado leta zunze ubumwe za Amerika. Mbanje kuramutsa abatumire mwadutumiriye. Nawe turagutumiye. Kurikira ijwi rya Amerika aho uri hose, haba kuri radio, kuri telefoni no kuri mudasobwa. Nawe turagutumiye, ntuziheze, uraritswe buri munsi saa 10. Ikiganiro ni muri isanga muri studio ya 7 muri kumwe nanjye Edirwema mfatanyije na mugenzi wanjye Placide Magambo. Umuhanzi akaba n'umuririmbyi w'icyamamare Kizito Mihigo ari mu Banyarwanda barenga 200,000 bafunguwe mu mpera z'icyumweru gishize. Ni nyuma y'imbabazi yahawe na Perezida w'u Rwanda Paul Kagame. Itangazo ryagiye ahabona ku wa gatanu ushize riturutse muri Minisiteri y'Ubutabera mu Rwanda ryavuze ko icyo cyemezo cyafatiwe mu nama y'abaminisitiri yari iyobowe na Perezida Kagame. Iryo tangazo ryavuze ko abarekuwe bakuriweho igihe cy'igihano bari basigaranye hashingiwe ku bubasha bwa Perezida wa Repubulika bwo gutanga imbabazi nyuma y'ubusabe bwabo. Umvuko umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ubutabera ushinzwe itegeko nshinga n'andi mategeko Uwizeyimana Evode yabibwiye televiziyo y'u Rwanda. Harimo abantu bahawe imbabazi z'umukuru w'igihugu ni Victoire Ingabire na Kizito Mihigo kuko byo bigendanye no kuba bo barabisabye. Hakaba n'abandi barenga 200,000 bose bakaba ari abantu bahawe ibyo bita ifungurwa ry'agateganyo. Ifungurwa ry'agateganyo ni ukuvuga ngo hariho iby'amategeko ateganya ku bijyanye n'ifungurwa ry'agateganyo. Ibyo bikagenwa n'iteka rya minisitiri ufite ubutabera mu nshingano mu gihe bariya babiri bo bafunguwe hakoreshejwe iteka rya Perezida wa Repubulika kuko byo bishingiye ku bubasha nyakubahwa Perezida wa Repubulika ahabwa n'itegeko nshinga mu ngingo y'109. Hari ibyo bita afite ububasha bwo gutanga imbabazi ari byo bita grace presidentielle mu zindi ndimi. Dufashe nko muri kese z'abantu mwavugaga mwabonye ko bahawe inshingano yo kujya bitaba umushinjacyaha waho baba, kumenyekanisha aho baba, ukeneye kujya hanze y'igihugu agasaba ministere w'ubutabera ufite ubutabera mu nshingano akaba ari we umuha go ahead. Ngingira ngo afite ibyo agomba kubahiriza ndetse itegeko riteganya yuko iyo umuntu yagize imyitwarire idahwitse ziriya mbabazi ashobora kuzamburwa. Hanyuma yamara kuzamburwa, iyo azambuwe bigenda bite, ubwo ahita asubira muri gereza agakora igihano yarashigaje kuri ya kondanasiyo yahawe. Uwo ni Evode Uwizeyimana, ni umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ubutabera ushinzwe itegeko nshinga n'andi mategeko, aho yavugiraga kuri televiziyo y'u Rwanda. Kizito Mihigo, umuhanzi n'umuririmbyi w'icyamamare uzwi cyane mu bihangano bibumbatiye insanganyamatsiko zihimbaza Imana n'iz'ubumwe n'ubwiyunge, yari yarakatiwe gufungwa imyaka 10, yari amaze muri gereza imyaka 4 irengaho. Uyu muhanzi niwe mutumirwa wacu mu kiganiro muri isanga. Bwana Kizito Mihigo, ikaze cyane kuri Radio Ijwi rya Amerika. Murakoze cyane. Kizito, amakuru yuko muzarekurwa yatangiye kujya ahabona ku munsi wa gatanu ubwo Minisiteri y'Ubutabera yasohoraga itangazo ivuga ko uri umwe mu bantu bari burekurwe, hanyuma muza kurekurwa ku munsi wa gatandatu. Mbere na mbere, amakuru yuko uzarekurwa wayamenye ryari? Murakoze. Uwo mugoroba kuko
ku itariki ya 14 hari kuwa gatanu ni mugoroba mu masaha yine z'ijoro za hano mu Rwanda saa 4 cyangwa saa 5 hagati ya saa 4 na saa 5 ni nabwo amakuru ya nyuma ya Radio Rwanda ajyaho nibwo batangaje ibyemezo by'inama y'abaminisitiri ari nabyo byari birimo irekurwa ryacu icyo gihe rero abafungwa nabo muziko bemerewe kwikira amakuru kuri Radio Rwanda barabyumvise nibo babimenyesheje muri iryo joro umaze kubimenya rero tubwire uburyo wabyifashemo ngiye ntabwo nahise mbyemera kuko hari nari maze iminsi myinshi vuba imyaka myinshi ndetse havuga ibihuha by'uko hakumva ngo ngo Kizito Mihigo yarekuwe nyuma nkaza gusanga n'ibihuha bikanambabaza cyane nkumva ni ibintu meze nk'agashinyaguro ibyo nabyo nirinze guhita mbyemera ntarabyiyumvira ubwo rero mu gitondo cyaho no kuvuga mu gitondo cyo kuwa gatandatu nibwo nange bwanje niyumvira radio numva n'impamo koko abandi bafungwa barishimaga ariko giye nkumva sindabyemera kugeza mbyiyumviye Kizito Mihigo icyumweru kibanziriza icyo ngicyo wagombaga kujya kuburana mu rukiko rukuru ariko icyo gihe uza gutangaza ko utagishaka ko urubanza rukomeza abantu icyo gihe bari baje ese Kizito Mihigo yaba yemerewe imbabazi ari byo byatumye adakomeza n'urwo rubanza Murakoze niba mwarakurikiranye ruriya rubanza neza ndetse ndabizi mwararukurikiranye kuko najyaga numva muruvuga kuri radio buriya bujurire burya narabukoze ariko mpamagara rwashize imyaka itatu murabizi ko ubujurire mu rukiko rw'ikirenga hano mu Rwanda bukunda gutinda bitewe n'amadosiye menshi urukiko rw'ikirenga ruba rufite kuko ni urukiko rumwe hano mu Rwanda izindi nkiko usanga zifite ingereko zitandukanye ariko urukiko rw'ikirenga ni rumwe rero bampamagaye nyuma y'imyaka itatu hanyuma bampamagaye nabwo urubanza rugenda rusubi ku inshuro nyinshi bitewe n'inzitizi zinyuranye mwagiye mu byumva bitewe se n'umwe mu bari muri dosiye imwe nanjye batorotse bitewe se n'udafite umwunganira hanyuma biza no kuva ku kundi gusubika kuza kuva ku ivugurura ryari rimaze iminsi mu bucamanza bw'u Rwanda ayo masubika rero yahato na hato giyewe yatumye ntekereza ndavuga nti subundi bini bikindimo cyane cyane ko nari narasabye imbabazi nari naraburanye urubanza rwose kuva rugitangira muri 2014 ndetse na mbere y'uko urubanza rutangira kuva umunsi wanjye wifatwa nari narahisemo gusaba imbabazi nkemera amakosa nakoze nkemera ibyaha bisaba imbabazi nkabisaba imbabazi abanyarwanda n'umukuru w'igihugu ku buryo naje gusanga gukomeza kujurira mpatiriza bishobora kuba ari ukwivuguruza bitamo rero kumesa kamwe niko bavuga mu Kinyarwanda cyangwa kumaramaza ndeka kubagarira yose ndeka kushakira mu bujurire no mu mbabazi ndavuga nti ibyo ari byo byose ndumva nakwizera imbabazi z'umukuru w'igihugu kurusha uko nakwizera ubucamanza ni ukuvuga ko rero njyewe nari nsanzwe numva ndambirije n'ubundi ku mbabazi z'umukuru w'igihugu kandi nkumva nkurikije uko muzi ari umuntu ufite umutima wababarira ariko ntabwo nari naremerewe ko nzazihabwa gusa hari igihe umuntu agera akumva agomba gufata icyemezo wari warazisabye se inshuro nyinshi cyane nanditse amabaruwa menshi nakambira umukuru w'igihugu n'urubanza rukirimo na mbere y'uko nkatirwa nazisabye kuva usibye no mu rukiko burya narabivugaga ko nsabye imbabazi aho najyaga hose umwanya nabashije kubona nagiye nkukoresha ntakamba ntabwo nigeze nshaka kuburana ubwo rero iyi attitude yo kutakamba aho kuburana niyo nashatse gushyira imbere niyo mpamvu nakuye mu buriya bujurire Kizito ibyo bintu ujya gufungurwa hari ibintu bibiri byabaye hari abantu bavugaga hanze bati Kizito ari hafi gufungurwa nawe hari ikindi kimenyetso cyaje nacyo cyo kuvuga ngo urajuriye muri icyo gihe habayeho uvanyemo ubujurire ibyo bintu rero kugira ngo bihurirane abantu benshi bibaza ngo hari gihe waba warari wakara bakakubwira bati ibyo bireke ibyo ari byose Kizito ugiye kuva muri nako kantu twibaza niba waragize igihe ukagera wagize igihe kirekire ubyibaza uti bikakubabaza yego ariko hari ibimenyetso wabonaga ndabyumva ibyo mwibaza mu bushingiro ryo kubyibaza nanjye nabyibaza ariko ni ukuvuga ko gihubwo natangiye kumva bavuga ko nzafungurwa
nko mu myaka ibiri imbere yuko biba no kuvuga ko mwibuke nko ku itariki ya mbere y'ukwa kane 2017 abantu baravuze ibinyamakuru sinzi ibinyamakuru byanditse ngo nafunguwe umuyobozi wa gereza arambwira ati se ko abantu hanze basakuza ko bafunguwe kandi ukiri hano ariko kizito aho ngaho abari umunsi wo kubeshya n'umunsi wo kubeshya ku itariki ya mbere z'ukwa kane hari umunsi wo kubeshya urumva rero ugiye kureba ibyo abantu bavugaga ngo ndafunguwe cyo ngiye gufungurwa ubyitayeho ntabwo nta kintu wageraho nagira ngo rero nkubwire ko gyewe ku giti cyanjye ari gye wafashe kiriya cyemezo cyo kuva mu rubanza kubera nabonaga ko gukomeza kujurira kuburana burya ni uguhangana kuburana ni uguhangana umuntu agamije gutsinda uwo baburana yewe rero nk'umuntu wari waremeye cyansa imbabazi naje gusanga gukomeza kuburana ari ukwivuguruza mpitamo gukomeza imvugo imwe ingendo imwe urakoze Kizito ubu rero uri hanze uridegembya mu mutima wawe urumva uruhutse ye yego rwose ntuka ndumva meze neza kurusha uko nari meze muri gereza kubera ko muri gereza hari byinshi umuntu abatemerewe hari byinshi umuntu abatemerewe hari abantu benshi hari abavandimwe n'inshuti ntari imperutse hari abakunzi b'indirimbo zanjye batari bamperutse nifuza kuzagira nya nkongera nkabashimisha hari byinshi mbese umuntu atabatemerewe muri gereza ntabwo urya icyo ushaka ntabwo ukibonera igihe ushakiye muri gereza mbese ni nko ahantu ugendera ku mategeko n'amabwiriza araho ngaho ahoraho urumva rero birumvikana ko uwe muri gereza uba wishimye kurusha uko wari umeze uri muri gereza imyaka ine birumvikana ni myinshi ubuzima bwo hanze kenshi usanga bwaragusize ese nicyo urimo gukora kugira ngo ibyo watakaje muri iyo myaka ine sinavuga ko wenda wahita ubifatirana ariko ugerageze kubifata mu bijyanye reka wenda mbivuga ukubiri hari ibijyanye n'ubuzima bwite bw'umuntu hakaba n'ibijyanye n'ubuzima bw'akazi donc icyo nakwita vie personnelle vie privée na vie professionnelle mu bijyanye n'ubuzima bwite bwanjye rero murabona ndu umusore ufite umusore cyangwa umugabo sinzi mfite imyaka 37 nafunzwe mfite 33 wenda wasanga iyo ntafunga ubu ngumba nararongoye mfite n'abana ariko birumvikana nyine narakererewe icyo nzagerageza rero kugira ngo ndatarate uko gukererwa ni ukugenda ngerageza kubana n'abantu neza wenda Imana vuba izamfasha mpure n'umuntu wa ngombwa ndebe ko nanjye nashinga urugo cyane cyane iyo bavuze gukererwa ku buzima bwite bwanjye nicyo ntekereza kuko natangiye kubitekereza igihe nafungwaga no ku bijyanye n'akazi ku buhanzi ariko wenda tugarutse kuri icyo ni ikintu gisa nkaho cyakubabaje cyane kuko nayo magambo ya mbere wavuze ugisohoka gereza umubyesiye no kuvuga ko igihe wundi mfungwa nari mfite rwose iki kintu ko abanyamakuru bakundaga kumbaza batari ko Kizito kutatwereka umukunzi wawe noneho nkagiye kandi koko ntawe nari nabona nari ngishakisha mu by'ukuri nagize periode ikomeye cyane mvuye mu Burayi muziko nize mu Burayi nkanahakora igihe gito noneho nkaza gutaha mu Rwanda ntazi mu Rwanda rero nagize ikintu kimeze nka success donc nagize utera imbere vuba cyane kandi kararayisisa donc nagize success nyinshi cyane mu gihe gito noneho ngira abantu bavuga ko bankunda benshi donc ku buryo byarangoye guhita mfata icyemezo cyo kumenya umuntu nkunda by'ukuri cyangwa nange ubona hitamo kugira tubane noneho nkajya nirwa mbwira abanyamakuru ntagaraboneka ariko nzakumva nange numva birarambiranye noneho muri mata 2014 nari maze guhura n'umuntu numva rwose nishimiye ku buryo n'abanyamakuru bamwe bahano mu Rwanda nimaze kubabwira nti uwo muntu arahari ariko wenda sindagira igihe cyo kumubwira kuko sindabivugana nawe noneho mu gihe nkiri muri ibyo mba ndafunzwe ibyo rero nyine ni nka reve ni nk'inzozi zaciwemo kabiri ku buryo muri iyi minsi numva kandi noneho nageze muri gereza nsanga urya ni ikintu umuntu agomba gutekerezaho kuko umuntu ashobora gufungwa burundu ugafungwa burundu nta mwana usize nta mugore mbese nta byo mu Kinyarwanda bita guhambanwa ikara
ugasanga rwose ugiye ntacyo usize nta n'umuntu usize ubukomoka kugira naje gusanga ibintu byabibabaje ugasanga umuntu afunzwe imyaka 20 akazavamo ari umusaza yarataye icyo gihe cyose ubwo rero urumva ko impamvu mbivuga kubijyanye n'ubuzima bwite nuko ni ikintu kibabaje ni nicyo cyakubabaje cyane Kizito ariko noneho nibaza ko hari n'ubuhanzi wahaga umwanya munini noneho ukugerageza wenda no kubihuza nubwo wa mugani waba ufite n'abantu benshi bikakunanira guhitamo nubwo byari byageze igihe ubu urakeka kuzabihuza noneho akazi kacu k'ubuhanzi burya gatandukanye n'utundi tuzi bisaba mbere na mbere kuri umwanya nk'ukuvuga umwanya munini haba nijoro haba ari kumanywa burya nk'iyo umuntu ahimba indirimbo ntumenye igihe kuziramo hari igihe kuzamo nijoro saa 9 saa 10 ukabyuka ukandika hari igihe biba bisaba ko ukora mu studio wa registra hari igihe twebwe noneho twandika no mu manota bigusaba umwanya munini ubishyira ku rupapuro ni ibintu bitwaye ariko noneho hirya y'icyo hakaba nuko umwuga wacu ugushyira imbere y'abantu benshi urakumurika cyane ku buryo na nibyo nakwita nka menace cyangwa ibintu bihora abantu bahora badukurura buri wese akujyana ahangaha umwe akurura yishyira baba benshi cyane ku buryo kubijera biragora kurusha umuntu usanzwe urangiza akaza akitahira mu rugo twebwe aho tunyuze hose n'ubu ngubu uko turi kumwe nicaye ahantu mu modoka mu kanya abantu barimo bahita bandunguruka ni ukuvuga nta biragoye kuvuga ngo ndametiriza ibyo ndimo byose nk'uko mbishaka hari ibyo abantu bashobora kugukoresha utabiteganyije ibyo rero birinjira bikagera no muri uwo mushinga wo guhitamo uwo muzashakana ugasanga bitwaye wenda igihe kurusha abandi kuko usanga abantu bose bakubwira ko bagukunda ariko ukibaza niba ari ibyo koko niba ari ukugukunda cyangwa niba ari ukugufana cyangwa niba ari no kugushakamo inyungu nabyo bibaho Kizito Mihigo guma kuri telefoni iyi mwumva ni radio Ijwi rya Amerika ivugira i Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda ikiganiro ni muri isanga uyu munsi twatumiye umuhanzi akaba n'umuririmbyi wamamaye cyane Kizito Mihigo uri mu Banyarwanda barenga 2000 baherutse gufungurwa mu mpera z'icyumweru gishize kuri telefoni dufite abakunzi ba radio Ijwi rya Amerika nabo bifuza kugira icyo babaza bwana Mihigo reka duhere kuri PO wiriwe neza urihehe ndi hano mu Rwanda yego mu karere ka Musanze ikibazo cyawe ndamubaza arateganya ko yasubira muri politiki urakoze cyane Pio reka dufate na Jean Bosco wiriwe neza Jean Bosco uranyumva halo uranyumva ndakumva urihehe Jean Bosco ni umujyi wa Kigali ikibazo cyanjye nagira ngo mbaze nakurikiranye cyane kuri Kizito Mihigo muri Jean Bosco wagerageza kwigira ahantu uvuga witonze ko hari kuzamo urusaku okay yaradutunguye cyane ukuntu yakuyemo ubujurire bwiwe none bita bihurirana n'ukuntu twumvise ngo bamufunguye bitatuva ko hari ikintu yari abiziho kuko hari ukuntu yenda buriya yari yarabinetseho kuko ahise akuramo ubujurire ntiyajurira nicyo nagira ngo mwibarize yenda se ko yaba hari ikintu akabanga yaba yari yabimenyeho mbere Kizito yaragisubije ariko wenda mu masegonda make arageza kugira icyo abivugaho reka dufate na Fred Wirwe Mwirwe Uriyehe Bo ndi Bujumbura neza magadwe mu Charama Ikibazo cyawe Oye mu Charama ni karite Charama Ikibazo cyawe Bo ikibazo cyanje bwa mbere na mbere nashaka mbanze shimire Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Ugize ikiyumviro cyo kurekura uwo muhanzi wacu kiri kimbere kiza cyane rwose kandi naramushimiye nk'uko umukuru w'igihugu cy'u Burundi yama yabikoze ku mwaka utashe kibazo mbere nako ibintu byatumye nkunda umukuru w'igihugu cy'u Burundi kuramba yagira ikigongo abantu baba bafunze nkawe nabonye warasakungiye ngo ukatubwira ikibazo cyawe ikibazo cyanjye nashaka kubaza umuhanzi
nashaka kumaza kubwa mbere zo kuma agira akazi kwe ko kusohora muzika hanyuma akaba yarabonye ahandi baba yarasize abanyuro bagenzi biwe yuko zaraje kubatembera akabasura mbere akanasura n'indirimbo irikiranye n'ubuzima yari arimwo n'ubuzima bw'andi bahanzi yari arimwo mugabo akaguma biherereza ku magambo y'Imana. Urakoze ego bona sha kumaza yuko mbo yoba yaragiye yoba yaramaze kuva avuye mu iboro yoba yaratuye kongera gusura andi bagenzi biwe hanyuma nkabanda mushimira cyane gose nkabanda musa ariko Imana yumuhezagiye. Urakoze Fred Ibujumbura mu Burundi. Bwana Kizito, Pio Jean Bosco na Fred ndibaza ko ibyo bibazo byabo wabyanditse ari kugerageze usubize magambo make cyane kuko dufite abantu benshi kuri telefone. Ndabyumva uwa mbere yabazaga ngo niba nzasubira mu buzima bwa politiki. Buriya rero ntabwo giye nigeze mba umunyapolitiki kuva abantu bamenye ndi umuhanzi ntabwo nigeze njya muri politiki ntabwo nta n'ishyaka mbamo burya ntabwo numva nta mugambi mfite wo kujya muri politiki no gukora ibijyanye na politiki ariko wenda hari icyo nketse ko ashatse wenda kubaza niba nzajya mpimba indirimbo zifite aho zihuriye na politiki kuko hari indirimbo najyaga mpimba zo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi indirimbo zikangurira Abanyarwanda ubumwe n'ubwiyunge noneho abantu bakumva mbiririmba bakavuga bati buriya arimo arakorana na leta buriya numva igihe icyo ari cyo cyose umuntu afite umwanya afite uburenganzira agomba kuvuga icyo atekereza nkanjye numva indirimbo zivuga ubwiyunge n'amahoro ntago nazireka kuko numva ari nk'umuhamagaro wanjye turaza kubivuga wenda mbabwira aho bihurira no kwemera kwanjye kwa Gikristo ariko numva ari ikintu ntareka kuko nibwo butumwa numva mpamagariwe gutanga ubwiyunge mu bantu amahoro ukubahana ubutagoma n'ibyo bitanani violence ikintu cy'ubwubahane ubworoherane imbabazi ntabwo ibyo bintu nareka kubiririmba so sinzi niba ari byo yita politiki ariko ndumva agerageje kumusubiza undi yari yambarije kuri bya bindi by'ubujurire byo ndumva nabivuze bihagije ni Jean Bosco najya kucya Fred. Noneho icyanyuma cy'umuvandimwe muri Burundi wambazaga niba nzongera kuririmbira Imana ndetse nkaba najya nsura n'imfungwa ndamusubiza ko ari byo rwose kandi yanashimiye Perezida wa Repubulika kuba yaratanze imbabazi nanjye ndamushyigikiye nagira ngo mufashe dushime imbabazi umuntu abonye imbabazi arashima cyane cyane ko ari nari narazisabye ndashima rwose Perezida wa Repubulika kuba yarangiriye impuhwe akambabarira ariko uwo mugabo ndagira umwizeze rwose ko nzakomeza kuririmbira Imana no kuririmbira abantu baririmbira ugushaka kw'Imana n'ubundi kandi abantu nasize muri gereza nta kuntu ntabasura ngomba kujya mbasura ndetse ku buryo buhoraho hari n'umushinga nari mfite mbere y'uko mfungwa wo gusura imfungwa n'abagororwa nkabigisha nabo ubwo butumwa nkabaha ubwo butumwa bw'ubwiyunge bw'ubworoherane bwo gusaba imbabazi no kuzitanga uwo mushinga nimbona umufatanyabikorwa dukomezanya numva nzawukomeza. Urakoze Kizito. Reka dufate abandi bakunzi ba Radio Ijwi rya Amerika. Michel Wirwe. Wirwe wanshikiwe. Ego, na mahoro. Mukomere. Uro Mihigo. Muraho neza. Kito Mihigo, uraho. Muriho. Mihigo, njenda baba ye. Jerageza ubaze ikibazo Michel. Mihigo, akatwumvikane na mashikiwe. Ejo bundi tuzaje kwikatanga imbabazi ari wafungura ariko akabonye ngiye kambabaje nuko numvise ngo bamwe muri mwebwe mwari mwasabye imbabazi abantu batabyemeye ngo ahubwo ntambaze basabye Mihigo na urimo icyo ni ikijambo cya kabiri tezeka ikintu yakoze itegeko nshinga ribiri imbabazi zo kubikora none se numvise ngo ari nyako kumuza ngo byavuze ngo akoze ibya bintu bize kuri akaba mfite imyana akanga none se n'ubwo bindi byo hanze mpuzamahanga n'amageza abayo reka mbaba zina ngo zihaba ntabwo bazitanga kwa zitanga ariko icyo cyabaye vu Mihigo nakakoze ikintu ndagusaje urakoze cyane mashuti yanjye. Urakoze Michel. Reka dufate na Joseph Wirwe.
mwiriwe edirwema uri hehe ndi mu Rwanda mu ntara ya majepfo ikibazo cyawe mfite utubazo tubiri ariko mubanze mu ndamukirize Kizito Mihigo uti ihangane arakumva agabazo ka mbere ese abona te ziriya mbabazi yahawe icya kabiri akabazo ka kabiri ko indirimbo ze zari zarahagaritswe mu bitangazamakuru kumvikana ese nyuma yaho afunguriwe yumva azasaba ko zizasubira kumvikana kuri ibyo bitangazamakuru urakoze Joseph mu ntara ya majyepfo y'u Rwanda reka dufate na William Wirwe uri hehe ni mu Burundi ntara ya Karanza ikibazo cyawe ngiye bwa mbere nagomba kubanza kukeza Kizito Mihigo kuba yashoboye kurekugwa ama nkabarongera nshaka ari kumusaba yuko bihoze iyo umuntu ari mu gihugu agomba kugenza make kugira ngo ata agendera ku mategeko y'igihugu ama kandi nkongera nkavuga ati uko biri kose aragenda abanza arabe yuko yosaba ko indirimbo ziwe zimwe zishoboka zosubira kuri zirawaca ku maradiyo kugira ngo nakwe yari hafi tutabikurikirana urakoze nabakandi namukeje kabisa urakoze cyane bwana Migo kandi mwe uwa mbere yavugaga ngo se ko hari abantu yumvise ko barekuwe bahawe imbabazi bajya hanze bakavuga ko ntazo basabye ntabwo ari jyewe abo ngabo jyewe nabibemere nabibabwiye nazisabye n'inshuro nyinshi nasabye imbabazi inshuro nyinshi Perezida wa Repubulika ndetse nzisaba no mu rukiko mu rubanza muzi ko rwamaze imyaka irenga itatu ibyo rero ntabwo ari jyewe bivuze ntabwo ibyo wenda mwazababaza nk'uko nabivuze ngisohoka mu buroko navuze ko imbabazi za Perezida wa Repubulika nzishimye n'umutima wanjye wose kuko nzi ko ari icyemezo cyamuvuye ku mutima nkarekana ko nanjye nari narazisabye kandi ubwo nzibonye nkaba nemera ko ntazazipfusha ubusa ntazazitetereza iyo niyo pozisiyo yanjye ubwo iby'abandi mwabibabaza nabo hanyuma yambajije ngo ese ngo ni iki cyamuteye kuzitanga ndumva icyo gisubizo nicyo natanga n'ubundi Perezida wa Repubulika ni umuntu nawe ushyira mu gaciro ufite umutima wa kimuntu ukurikira uzi abantu uzi imigenderekere y'ubuzima bw'umuntu ashobora rero gufatira icyemezo cyo kubabarira singombwa ko biba bivuye ahandi yewe ntabwo numva nabivugaho byinshi nuko ngiye mbyumva uwa kabiri rero yavugaga ngo ese imbabazi cyambere ngo imbabazi nazifashe ne nazifashe neza nazakiranye yombi imbabazi niyo mpano nziza ishoboka imbabazi ni cyo kimenyetso cy'imbaraga ku bantu bagira umutima ni imbaraga kubabarira ni ubutwari gusaba imbabazi nabyo ni ubutwari kuko bisaba kwicisha bugufi wenda ahantu byari bigoye ariko kubabarira ni ubutwari so nabifashe neza nabyakiriye neza nk'ikintu nari nyotewe kuva kera none kikaba nabyakiriye neza tese uzasaba ko indirimbo zawe zakongera zigacurangwa yego nzabisaba inzego zose bireba kugira ngo zongere zibe zacurangwa kandi akeka ko batazabyanga kuko nyakubahwa Perezida wa Repubulika ntabwo yampa imbabazi noneho ngo izindi nzego abereye ku isonga zo zimuvuguruze icya gatatu noneho uwa gatatu yavuzwaga ko yifuza kubona nazongera ngakomeza kuririmba nkanasaba ko indirimbo zanjye zisubira mu binyamakuru mu bitangazamakuru mu maradiyo n'amateleviziyo nabivuze nzabikora ikindi ndumva ikindi yavuze ni igiki no gushimira ahanini no gushimira kugukeza ndetse no gusaba ko n'impanuro ahubwo abantu b'i Burundi rwose Imana idufashe bigende neza rwose nabo umuntu azabakorera igitaramo cyiza cyo gushimira Imana kuko ndabizi duhuje byinshi ubu ndimo ndategura nibigenda neza igitaramo cyo gushimira Imana hano muri Kigali
kandi ndumva gishoboka ariko sinshidikanya ko n'abagenzi bacu ba Burundi baba bakeneye indirimbo zo gushimira Imana kandi muziko byo duhuje ari byinshi ubwo rero nabo ndabazirikana. Kizito Mihigo, nk'uko mukanya warubivuze hari waruvuze ngo urifuza kugira icyo uvuga ku buryo uhuza imyemerere yawe ya Gikristo ndetse n'ibihangano byawe. Yego. Icyo ushaka kuvuga ni iki? Aha, murabona rero buri umuntu uyu muntu atazi yava ntamenye niyajya cyangwa nta nubwo amenye aho ageze. Ubundi nge natangiye guhanga nkiri muto, nahimbye indirimbo ya mbere mfite imyaka 9. Icyo gihe ndabyibuka nari iwacu mu rugo gye mvuka hitwa Ikibeho muri Nyaruguru. Icyo gihe muri 1990 ubwo niho nari mfite imyaka 9 niho nahimbye indirimbo ya mbere. Nari nicaye inyuma y'iziko nota, abo mu cyaro barabizi, habaga hari amashyiga batetse, umuntu yicaye inyuma y'iziko yota. Niho indirimbo ya mbere nayihimbiye, indirimbo isekeje cyane ku buryo ubungubu iyo nyibutse ndaseka, mba numva inyikirizo yayo irimo ibintu byiza ariko gitera ukumva ntaho bihuriye n'ibyari by'abana koko. Ariko noneho ibijyanye n'ubutumwa ntanga natangiye kubikora mfite imyaka 14 ubwo nigaga mu iseminari ntoya ya Butare, amashuri mu bizi yigisha abantu bifuza kuzaba abapadiri bakuze. Ngezemo rero nakurikiranye ijambo ry'Imana, ariko nanone ndikurikirana mfite akababaro kenshi, agahinda kenshi mvanye muri Jenoside. Muzi ko Jenoside yari kirangira, umubyeyi wanjye n'abandi bantu benshi muri famiye yanjye bamaze kwitaba Imana, nanjye mvuye mu buhungiro Burundi aho nari narahungiye amezi 3 ndaza nkomeza amashuri, ariko numva mfite agahinda, numva mfite kwivumbura, numva mfite umujinya. Noneho nkajya mpora nsenga mvuga ngo ariko Mana ni iki kintu cyampa amahoro mu mutima. Nkumva Kizito uranyumva? Kizito Mihigo, ndibaza ko dushobora kuba tumubuze aragaratse. Yego. Twari tukubuze gatoya, komeza. Yego, nababwiraga nti nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi nagize amahirwe yo gukomeza amashuri yanjye mu mashuri yisumbuye. Noneho nkajya numva mfite umutwaro ku mutima, umutwaro wo kumva mfitiye abantu inzika, inzangano, ibyifuzo byo kwihorera. Noneho nkumva ntibimpa amahoro. Noneho nkajya nsenga mvuga ngo ariko Mana nakora iki kugira ngo mu mutima wanjye ngire amahoro. Yewe rero mu nyigisho nabonye mu seminari z'iyobokamana, muzi ko bagira misa za buri munsi, inyigisho nyinshi z'iyobokamana, ari ikintu nigiyemo nize kwitoza kubabarira, gukora urugendo rwo kubabarira umuntu akaba yakwihanganira ibintu nubwo bitamuryoheye, akaba yabirenga, akaba yabirenga atabyibagiwe, akaba yabirenga ndetse akaba yabasha no gufata uwamuhemukiye nk'umuvandimwe kugira ngo abashe kugera ku rwego runaka rumuha amahoro umutima we, ndetse nawe yabasha kuyaha abandi. Kubabarira niho natangiye kubitekereza, nkoze uwo mwitozo, nkomeje ntekereza ibyo bintu numva ni byiza cyane, ndabikunda. Ikintu cyitwa kubabarira nicyo cyatumye ntangira guhimba indirimbo zivuga ku bintu byabaye muri Jenoside yakorewe Abatutsi, ariko simpere kuri iyo etape, simpere kuri icyo cyiciro, simperanwe nabyo, nkarenzaho icyerekana ko ako kabaro twabaye mukakwiye kutubera ishuri cyo kwitoza kubabarira no kugira impuhwe. Ngewe rero mu bukristu bwanjye nitoje yuko iyo umuntu ababaye ababonye amahirwe yo kwitoza kubabarira, iyo umuntu ari mu byago aho kugira ngo abigire impamvu yo gutuma yirukana abandi cyangwa abareba nabi cyangwa abagirira urwango, akwiye kubifata nk'amahirwe Imana imuhaye yo kwitoza kwihangana mbere na mbere, yo kwitoza kubabarira, kwihanganirana, ndetse no kugirira impuhwe abandi bashobora kugira akababaro nkake. Ayo masomo yose nayakuye mu kwemera kwa Gikristo. Kizito ntakurogoye gatoya, Kizito ntakurogoye, muri uko kubabarira wagize wiyumvisemo, nibyo byaba byaraguteye imbaraga zo gusaba imbabazi mu gihe wamaze muri gereza, ukumva ko ibyo bintu bihuza ute?
Ah oui, absolument. Nuko kuvuga ngo gewe nari nigishije igihe kirekire kuva nyirumwana nigisha mu ndirimbo kubabarira nk'umuntu wacitse ku icumu mubabarire hato umubyeyi wanjye ne wajyaga mbwira ati nyabuna iyo umuntu atababariye agaheranwa n'umujinga n'uburakari n'iki ashobora gupfa ku mubiri ariko no kuriro hagapfa no kuvuga iyo umuntu ugapfana urwango nibyo yita gupfa kuriro ariko hari ikindi gice cyitwa gusaba imbabazi icyo ngicyo nacyo nari nzi ko kibaho rero nta nubwo muravuze ngo byampa imbaraga ariko nta nubwo byantwaye imbaraga nyinshi giye gusaba imbabazi gusaba imbabazi nabifashe nk'umugenzo nawo nkeneye kwitoza kugira ngo imbabazi nigisha zibe zuzuye kuko natangira uvuze ngo kwigisha kizito amakosa numvaga narakoze ntagiye mu bintu byo guhangana kuko numvaga ari okaziyo mbonye nayo yo gukora urwo rugendo rwo guca bugufi ngasaba imbabazi nari numvaga ari ishuri rikenewe. Kizito, muri gereza naho ngo ushobora kuba warigishaga ibyo gusaba imbabazi no gutanga imbabazi? Yeah, muri gereza wenda bafuzwe barabizi gereza zo mu Rwanda zigira iyo urimo umuntu ashobora gukomeza akagira akamaro iyo umuntu afunze ashaka kugira icyo afasha abandi ashobora gukomeza akabafasha rero muri gereza ya Nyarugenge kuva nafungwa n'igihe wari ushinzwe gutanga ibiganiro by'ubumwe n'ubwiyunge by'uburere mboneragihugu gutegura kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi ibiganiro se bibwira abantu bamaze igihe kinini bafunzwe uko inzego za leta zikora ibyo n'igihe wari ubishinzwe byambere rero umwanya wo gukomeza bwa butumwa bwanjye bwo gutanga bwa butumwa bwo kubabarira bwo kwiyunga ku buryo numva rwose ntarataye umwanya mu bijyanye n'iyogeza butumwa ryanjye ry'imbabazi nari naratangiye mpaditu abo muri gereza barabizi twarakomeje kandi noneho no mu kiliziya kuko twari dufite abakristo gatolika benshi twumvaga misa buri cyumweru nabo nagiye mbona umwanya wo kubafasha muri korali yaho nari narakoze yitwa Kere Mutagatifu Tereza w'umwana Yezu ngerageza buri cyumweru twabaga dufite misa ziri cyane cyane ku minsi mikuru dufite ibyo rero numva gereza ntabwo yambereye igihe gitakaye gusa wenda ku muntu ugarutse hanze yayo hari rotari hari ugukererwa mu bintu bimwe na bimwe ariko njye numva igihe kitaratakaye cyose kuko icyo nabonye nagikoresheje uko numva bikwiye. Urakoze. Guma kuri telefoni, reka dufate abandi bakunzi ba radio Ijwi rya Amerika. Elia, wiriwe neza? Elia, uranyumva? Ndakumva. Uri hehe? Ndi Kigali mu Rwanda. Ikibazo cyawe? Ikibazo cyanjye kiragira gite Kizito, niyo nama yagira urubyiruko ngendeye ku magambo agira ati kure ni kure, hakarebwa n'uwarebye kure, hakamenywa n'uwageze kure. Niyo nama yagira urubyiruko mu bantu muri rusange ku buryo umuntu yakwitwara mu buzima bw'iki gihe umuntu aba afite ku isi cyangwa yaba yarakiriwe ate ageze muri gereza bijyanye n'uko ari we wari ushinzwe kubwiriza ubutumwa bwiza, ubumwe n'ubwiyunge ababaga muri gereza. Urakoze Elia. Reka dufate na Japhet, wiriwe? Japhet, uranyumva? Ego, ndabumva. Mwiriwe? Ego, uri hehe? Nge ndi murasirazuba bwo mu Rwanda. Ikibazo cyawe? Ikibazo cyanjye mfite ibibazo byenda kuba bibiri. Nabazaga Kizito, nk'umuntu asubiye twavuga ko afite chapter ebyiri kandi zidahuye zi profile twavuga ebyiri kuko hari umuntu wavanye w'umunyarwanda ugendera kuri u Rwanda ubu turimo rugo rwa guverinoma iriho nyine twemewe hakabaho n'uko hari ibyibirego yarezwe by'uko yifatanije n'abandi twita ko barwanya u Rwanda. Iyo ngibyo bituma umuntu agira abantu bashobora kumubaraho hari we uvuga gutya turimo turabona ibinyamakuru mpuzamahanga hari ukundi ukuntu bivuga hari ukundi ukuntu bimugera bitumashe kumubona ukundi ni ikihe kintu ari gusezeranya ari kwereka abanyarwanda ngo tumenye ngo Kizito ubungubu noneho turamubarira ahangaha kuko iyo abantu bakurikirana hari abamubona ukundi waramubona nk'ukomeje muri wa murongo wo wasabiragamo imbabazi ngo ko yaba hari uko atumva kimwe n'ibikorwa abandi tukamubona nk'umuntu wahindutse uri ku murongo ubungubu turi kugenderaho. Ikindi kibazo cya kabiri nendaga kubaza nk'umuntu wari umujene w'urubyiruko abantu bose bashaka kugira ibindi bakora usanga tageti nini ku rubyiruko n'ubungubu iyo urebye abavuga bati
twebwe ntago tubyumva kimwe n'igihugu batangira kukwereka imirongo migari bafitiye urubyiruko babwira urubyiruko turubyiruko mwakora mutya ibi ntago bigenda neza ibi bimeze gutya nimuhaguruke n'igihugu nacyo katubwira ati rero urubyiruko rwacu muhaguruke mudufashe dukore ibi n'ibi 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 tugire gutya na gutya ugasanga nk'umuntu w'umujene w'urubyiruko aracyari mu aracyari hagati ari mu mayira abiri atizerwa ngo ndahitamo hendaga naye ndagirane mwadufasha akadufasha kudusetsengura ibyo bintu nk'urubyiruko akatugira inama nabwo akatwereka ati igihe kizitunga ubufunguwe nduyu n'uyu mpagaza ahanaha tugasobanukirwa neza murakoze. Kizito nizere ko urimo kubyandika, reka dufate undi wa nyuma hanyuma tuguhe umwanya kugira ngo usubize. Thomas wiriwe wiriwe neza, uri hehe? Bujumbura mu Burundi. Ikibazo cyawe? Yani nagomba kubaza bijyanye n'iki kigongwe yahawe n'umukuru w'igihugu. Isiguri yihe ni kigongwe cyanke harimo imvo za politiki? Ko nari nzi ko uyu yari umuririmbyi, yoba hari ikosa yari yakoze rijyanye n'ibya politiki ryatuma ahamwa n'icyaha? Ama navuga nti none nk'umuntu w'umuhanzi abona intumbero agiye gufata ari iyihe kugira adasubira kugwa mu cyaha yoba yaragirijwe kugira abandanye aririmba narijya yari umuntu ahanga indirimbo z'Imana? Urakoze Thomas. Mihigo, mu magambo make cyane. Yego, bo wa mbere ndumva yavuze ati ukuntu yavuze ari interuro y'ikinyarwanda yavuze ntibuka ariko byasaga nko kuvuga ngo ijoro riba ruwariraye wageze kure niwe uhavuga nshuze ukuntu yabivuze ati icyo wagira inama cyane cyane urubyiruko ni iki? Icyo kibazo cyaje no kubazwa na n'uwakurikiyeho. Urubyiruko rw'u Rwanda icya mbere narugiraho inama, ndetse no muri gereza najyaga mbibabwira kuko ishami ry'urubyiruko rwo muri gereza rwari ruri mu byo mu bushinzwe byari rimwe mu ishami nari nshinzwe muri iyo muri ibyo nayoboraga. Icyo icya mbere mbabwira ni iki? Ni ugukunda igihugu no gukunda Imana. Niyo nama nabagira mbere na mbere, gukunda igihugu no gukunda Imana. Umuntu akajya yumva ko ibiba mu gihugu cye biramureba kandi ahamagariwe kugira uruhare kugira ngo bigende neza kurushaho. Ni Imana rero, kuko Imana burya ishobora byose ariko abantu ntidushobora byose. Hari aho tugera tugaplafona tukumva imbaraga zacu zirarangiye, ariko rimwe na rimwe Imana ikabidufashamo bigatungana. Mu gukunda igihugu rero hari icyo nize yewe mu myaka maze, murabona nk'uko wa kabiri yabivuze yavugaga ati hari abantu barwanya ubutegetsi rimwe na rimwe, ndetse bakavuga kuri ku ruhande rwabo ati abandi tukabonera ku ruhande rwa leta, turamenya tukubarira hehe? Naringiye kumusubiza nti jyewe nta mbarira wenda hanze y'ibyo byose, kuko nk'umuhanzi utanga ubutumwa nta shyaka ndimo, nta nzego za leta nkorera, sinifuza ko wavuga ko ndi umukozi wa leta cyangwa uvuge ngo ndi umukozi wa opposition. Ibyo simbishaka, wimbarira hamwe naho ngaho, ahubwo uvuge mu bitekerezo byanjye ni ibihe. Njyewe uko numva ko iyo hari ubutegetsi mu gihugu cyangwa ubuyobozi ubyita uko ushaka, numva ko umuntu agomba kubwubaha. Ubu ngubu niko ntekereza, ku buryo niba hari n'impinduka wumva wasaba ko ziba zikaba mu bwubahane, zikaba zikagira inzira ziba zicamo. Ku buryo numvise nk'ibugande muri iyi minsi hari umuhanzi mugenzi wanjye wabaye umunyapolitike, noneho baza kuvuga ko abamushyigikiye ragambyo tera amabuye imodoka ya perezida. Numva ibyo atari byo, numva hari uburyo bwo gutanga ibitekerezo mu bwubahane, ariko nanone bigatangwa. Numva kandi n'ubutegetsi dufite mu Rwanda ntabwo bwigeze bwanga abantu babunganira, ahubwo ngira ngo bwakomeje kwanga abantu bakoresha ibitekerezo baburwanya cyangwa bashaka guhamagarira abantu ibindi bikorwa by'ubugome. Ibyo jye nanjye simbishyigikiye, ariko nk'uko ubivuze nanjye nk'umuhanzi mfite ibitekerezo byinzamo, ntaba ntumwe na leta cyangwa ntaba ntumwe n'abo bandi muvuga, ariko numva ngomba gutanga. Ubu rero nzajya ngira uburyo bwo kubitanga ku buryo bw'amahoro, ku buryo ndetse bigeraho bijya, ariko nta rwaserera nta ntugunda. Ibyo bintu numva ari ibintu abantu bakwiye kuganiraho kugira ngo hato hatazagira n'umwe muri urwo rubyiruko ugwa mu ruza rwitikiziba nk'uko byambayeho, kuko ntabwo twajya muri dosiye cyane, ariko nanjye ni ibintu nk'ibyo ngibyo ni naganiriye n'abantu
barwanya ubutegetsi mvuga amagambo ntazi neza aho biri bugere ntazi gahunda neza uko zimeze ndakugwa mu ruzi ndwitikiziba aho nafatiwe ntago nabihakanye nta nubwo nigeze nshaka kubyihunza narabyemeye mbisabira imbabazi kuko harimo amakosa menshi harimo n'amagambo mabi navuze ku butegetsi n'umukuru w'igihugu ntago nigeze nshaka kubyihunza ntitaye ku nyito z'ibyaha uko zitwa kuko muzi ko iyo bigeze muri ubucamanza haba hari ibijyanye n'amategeko nuko byitwa ariko agiye nakurikije icyo umutima wambwiraga nemeye ibyasaba imbabazi nizera ko ari byo byatanga umusaruro kurusha kujya guhangana ubwo rero nagira ngo urubyiruko rw'u Rwanda ndetse n'urubyiruko muri rusange bajye bakunda ibihugu byabo ndetse tukunda Afurika Afurika umugabane wacu ni umugabane ukeneye imbaraga z'urubyiruko imbaraga z'urubyiruko kandi urubyiruko rutari tendancieux une jeunesse non tendancieuse ni ukuvuga urubyiruko rutabogamye rutumva ruharanira inyungu zarwo cyangwa inyungu z'agaciro runaka ahubwo inyungu z'abantu rusange inyungu z'ikiremwa muntu muri rusange nizera ko muri 2010 nigeze kuririmba indirimbo ivuga ngo nizera ko u Rwanda kubera ibibi rwamenye ruzabera isi yose ubuhamya bw'ukwizera nubwo turi mu bihugu birebe bifite ibibazo n'ubukennye byanyuze mu mateka akomeye mfite icyizere nk'uko Yesu yanyuze ku musaraba mu rupfu rubi akaza kuzuka akatubera ukwizera akaduha ukwizera guhoraho nizera ko no mu Rwanda nk'igihugu cyagiye kinyura mu bibazo ndengakamere gifite ukuntu cyabyivanamo kikabivanamo urumuri ruboneshereza Afurika ndetse n'isi yose nicyo nifuriza igihugu kandi urumva igihugu cy'ejo ni twebwe ahasigaye ni buri wese mu mpano ye buri wese mu bushobozi bwe afite umusanzu yatanga wa gatatu mwanyibutsa icyo yabajije u Burundi ni Thomas wakubazaga ngo niki wakora kugira ngo utazongera kugwa muri mu ikosa waguyemo nicyo uteganya gukora muri iki gihe cyangwa ati ni iki ubwo nteganya gukora n'uwa mbere yari yabivuze kugira ngo hari ba muri de integration hari kongera yavuze we yavugaga kugira ngo utongera kugwa mu ikosa nk'iryo waguyemo ah okay no namubwira nti ibuye ryagaragaye ntiriba rikisha isuka buriya mfite uburyo erega burya no mu bumenyi bw'igihugu umuntu agenda akura akamenya ibyo yakwirinda byamuteza ibibazo no mu bumenyi bw'amategeko ariko muzi ko mbere yuko mfungwa sinarinzi ni itegeko rihari n'icyaha runaka abanyarwanda benshi babaza ati icyaha wenda cyo gukubita no gukomeretsa gihanwa n'ingingo ya kangahe nta numwe abagisubiza ni bake cyangwa icyaha cy'ubujura bumva ngo birana ariko ni byiza no kumenya ayo mategeko ukanamenya n'icyo itegeko ribuza hari abantu benshi batazi ko urugero guhagarara mu muhanda ugatuka umuntu ari icyaha gihanwa n'amategeko Kizito kugira dusaranganye noneho reka Eddie agufitiye abandi bantu bagufitiye ibibazo kuri telefone yego reka duhere kuri Bruce wirwe neza Bruce uranyu ndabumva uri hehe ndi Nyamasheke ni umurenge n'icyata akarere Nyamasheke ikibazo cyawe magambo make cyane nge cyo navuga ni ugushimira umuhanzi Kizito bamufunga twarabaye bamufungura turishima aho abatashoboye kugera i Kigali twamwakiriye ku mbuga nkoranyambaga ariko hari ikibazo nagira ngo mubaze mbo arabizi indirimbo ze afunga zawe zafunzwe bavuga ko zitazongera gucurangwa bo ndetse bamwe turanababara cyane kubera ni ubutumwa bwabagamo kandi tuzikunda ese ubu ngubu izo ndirimbo ziracurangwa icyo yagisubije yavuze ko agiye gusaba uburenganzira bwo kongera kuba zatambuka baze ikibazo cya kabiri noneho ari muri gereza se hari ibintu yaba yaranditse se yaba zategezeho mu minsi iraza iri imbere urakoze Brice reka dufate na Samuel wiriwe uri hehe Samuel? Ndi Bujumbura mu Burundi. Ikibazo cyawe? Navuga n'intererano ikibazo nari kubaza sangira mu matuku kibaza kandi yacishuye. Intererano nagira mvuge ni uko namushimira ku bitekerezo tuzita arimo aragezaho urubyiruko rwo mu Rwanda cyane cyane n'ubwo muri Afurika muri rusange. Ni uko twamenya ko mu bihe byose tuzobaho na cyane cyane cyahendwa n'ubuco ngo amwe tugomba gucumura cyangwa tugomba gutikara ku baganza kuko ijambo ry'Imana ravuga yuko ari kubaha abaganza uko biba bimeze kose ko rero twagerageza cyane cyane kugwaruka tugakundira ibihugu byacu tukagerageza naho byo bari bitagenda neza tukarabivuga dukoresha kugira ngo ibyo dusange
turiko turatambura byo twari kibaza ko turiko turubaka cyane cyane tukaraba ndetse turatendwa cyane n'abanyepolitiki cyangwa se icyo bagamije bibaza ko isomo yari kuyemo nasebye ingwaruka cyangwa n'abandi bose bari kuramo kandi amushimira cyane we ko yemera kinakosheje kirasaba imbabazi ndababarizwa noneho ngiye kwisubira ko ubwo kinoce ndeha akarorera abandi rwaruka cyangwa abandi bantu ku buryo bose baramenya ibintu bice avuze cy'amategeko atari azi mugabo avuga ko yavuye mu buroko azi amategeko amwe amwe avuga uti iki cyayi iki n'iki n'ikigihanwa nuko nuko gusa icyo nawe bimusaba nuko atoca ahagarika kudera atanga igitekerezo na cyane cyane indirimbo ziwe zari zishingiye ku ijambo ry'Imana yabandanya atanga burya butumwa yo kugira ngo bumbure n'abantu benshi bamenye Imana kandi bayiyoboke. Urakoze Samuel kuri ibyo bitekerezo byawe. Reka dufate na Jean Marie wirwe neza. Mwiriwe. Uri he Jean Marie? Ndi Kigali. Ikibazo cyawe? Ikibazo nagiraga ngo mbaze Kizito. Hari indirimbo nshyashya iherutse gusohoka. Ese iyo ndirimbo isohoye ari muri gereza cyangwa se yaba yarayisohoye akimara kuva muri gereza? Iyo ni iyihe? Ni indirimbo ivugwamo ngo hari ingabakinnyi ngo bakina ngo bagatsinda igitego ngo bamara gutsinda igitego ngo bakirara nyuma yaho bakaza kwishyurwa ibitego bagatsindwa ibitego byinshi. Arayizi buriya ari buze kuvuga ntabwo namenye umutwe wayo. Noneho ikindi kibazo nagiraga ngo mbaze Kizito. Kizito yafunzwe ari umuririmbyi mu bakristo gatolika cyane cyane muri Korali do Kigali. Ese ko amaze gufungurwa iyo Korali do Kigali ari buze gukomereza inzu ye muri yo? Jean Marie, ikibazo cyari cyumvikanye. Cyari cyumvikanye nubwo asa nkaho avuye kuri telefoni. Kizito, ni ibibazo bibiri, Bruce na Jean-Marie, Samuel we byari bitekerezo. Yego. Wambere yavuze ati se hari ibyo yandikiye muri gereza zaturirimbira. Yego. Hari byinshi mvanye ubundi giye kuko mpanga ntabwo mpita ikijemo wenda mpita nyandika ukanye ariko ngira ibyo nitasije. Nuko imirongo ngenderwaho banyifite mu mutwe numva n'igitekerezo uko cyaza ndetse n'indirimbo indimo ariko ntabwo ndabyandika. Icyo nababwira cyo nuko nintangira kubona akanya muri iyi minsi nzahita ntangira guproduce indirimbo nshyashya. Naho uwundi yabajije ngo hari indirimbo yitwa iyo ndirimbo yavuze yitwa ibyishimo bibi. Muri iyi minsi abantu barimo baravuga ngo niyo nasohotse ngo niyo nasohoye ngo mvuye muri gereza ariko barabeshya, yasohotse muri 2013 mbere y'uko mfungwa. Ni indirimbo irimo amasinicyo nise self control song. Ni indirimbo yo kwirinda kwirara. Nari maze guhimba indirimbo yitwa umujinya mwiza, abantu barambwira ngo ese umujinya mwiza ubaho, nkabasobanurira ko umujinya ari ikintu gisanzwe mu buzima ariko umuntu agomba kugikontrola, yagikontroye akaba yagikoresha mu bikorwa byo kwiyubaka mu byo ntawahohoteye ububaye mwiza, ariko iyo kimurushije imbaraga kikamujyana mu bibi ububaye umujinya mubi. Yari indirimbo irimo philosophique. Noneho réponse yayo rero cyangwa igisubizo cyayo cyaje ari yitwa ibyishimo bibi. Iyo mvugamo ko nyine iyo umuntu yishimye akabura control, akabura agera ku bintu, mvuga nyine ko umukinnyi ashobora gutsinda igitego agasamara akirara, ikipe ikirara igasamara ikajejeka bakayitsinda ibitego byinshi. Kanavuga ko urubyiruko rw'u Rwanda, ndangiza mvuga ngo urubyiruko rw'u Rwanda nimureke twirinde ibyishimo bibi kuko nizo zituma tunywa nyinshi inzoga nyinshi, tukandika iminani mu nzira mu mutwe ho harimo zero. Nkavuga ko urubyiruko ibyishimo bibi bituma rubya abantu babyara indahekana kuko bisanze mu cyo nise muri iyo ndirimbo imyidagaduro itunguranye ibijyanye na relation sexuelle non planifiée. Ni ubutumwa bwinshi nagiye ntangamo mu buryo bwa gihanzi, ariko nshaka kubwira abantu ko iyo umuntu yishimye niho yari akwiye kujya yirinda akora attention. Iyo umuntu yishimye kuko ibyo byishimo bishobora kuba ibyishimo bimuganisha mu bibi. Urumva rero nanjye nubwo mfunguwe nzirinda kugira ibyishimo bibi, ahubwo mbikoreshe mu kugirira akamaro abandi no kwirinda kongera gusubira mu bibazo. Urakoze cyane. Reka dufate undi mukunzi wa Radio Ijwi rya Amerika wa nyuma, hanyuma tugaruke dusoza iki kiganiro. Hano wiyise ADPR wiriwe? Mwiriweho. Iryo ntabwo ari ryo zina ryawe ariko? Yego, ntabwo ari ryo zina ryanjye. Izina ryanjye ni Twahimana Fabrice. Ikibazo cyawe?
nabamereye mu karere ka Muhanga mu ntara y'Amajyepfo tukaba ari mu gihugu cy'u Rwanda ikibazo cyawe ego ubwo icyo nagira ngo nshimire cyane cyane ni nkamwe ijwi rya Amerika mu dawe mwanya yo kugira icyo dutangariza ku byo bitekerezo bya Kizito Mihigo Kizito Mihigo mu by'ukuri ni umuhanzi w'abanyarwanda benshi bakunda kandi turanamwishimira kuko afite ibintu byinshi yasanye mu gihugu mu bijyanye n'ibitekerezo bye dore ko nanjye ari mu bantu yahumurije cyane dore ko nanjye ndi mu bantu babuze ababyikenda na kane turasa ku ngingo noneho rero nkaba nishimiye uburyo yafunguye tukatumusaba ko amakosa yakoze atazayasubira ahubwo akazamura igihugu akazafatanya n'abandi banyarwanda kubaka igihugu dore ko ari nabyo twifuza ndetse iyo mico yari yinjiyemo rwose tukatumusaba ko kuyirengagiza ndetse akareba imbere aho igihugu kiri kujya Urakoze cyane. Urakoze Fabrice. Urakoze Fabrice. Kizito ndibaza ko we byari bitekerezo cyeretse niba hari icyo wifuza kugira icyo umubwira mbere yuko dusoza ikiganiro. Byari bitekerezo, byari bitekerezo ariko nabwo yumvise rwose kandi nabiha gaciro kabyo. Kizito Mihigo rero urasohotse kongera gutangira ubuzima ni ibintu bitoroshye. Urakora iki kugira ngo wongere wiyubake? Urakora iki? Aha yewe bo ubundi ubuzima bwo ndabufite nta kibazo ahubwo wenda kuba nagira ubuzima niba navuga buri ku murongo nshaka ufite ibyangombwa byose nshaka kugira ngo mbashe kubaho nkuko mbishaka nibyo bisigaye ariko hari ibyo amagambo bakunda kuvuga ngo hari abantu ntihapfa abandi nk'uko mwabyumvise hari abantu benshi bakunda ibikorwa byanjye bakunda ubutumwa bwanjye ndakeka ko u Rwanda nk'umuryango duhuriyemo turi abavandimwe batazabura uburyo twiyegeranya umuvandimwe wabo uvuye mu bibazo akongera akabaho ntabwo bivuga ko ubushobozi bwanjye bwose mbuteze ku bandi kuko nanjye hari imishinga yanjye mfite ku giti cyanjye wenda ntabwo ari ngombwa ko nyibabwirira hano kuri radio ariko ndakeka ko niyo mishinga idafite abantu ikorerwa ntabwo igenda icyo rero nizeye ni abantu kandi abantu turi kumwe ikindi nizeye gukomeza gufatanya n'inzego z'ubutegetsi za hano gukomeza gukora ubukangurambaga ubujyanye n'ubumwe n'ubwiyunge n'amahoro mu Banyarwanda niteguye gukomeza guhimba indirimbo ndetse nazo zikanacuruzwa zikambeshaho ndetse hari byinshi umuhanzi buryo aba yakora kugira ngo yabayabeho gusa ibyo byose niteguye no kubikora mu rukundo rw'igihugu kandi mu rukundo rw'Imana no mu ndagaciro niyitwa kwigengesera no kwitonda umuntu adahubuka buryo amaraso ya gisore aroshya iyo umuntu akiri umusore abafite guhubuka kwinshi ashobora gukora amakosa menshi atewe no guhubuka ariko ubu ngira ngo ubusore burimo buragenda burangira ndimo ndajya muri faze y'abagabo numva ntazabipfusha ubusa ubundi butumwa natanga mu gusoza hari ikiganiro mugira hano kuri radio Ijwi rya Amerika nkunda cyane cyitwa Ejo cy'urubyiruko ndagikunda cyane ruriya rubyiruko uba wumva rufite kete rufite inyota yo gushaka amahoro yo kubiba amahoro bari abantu rwose barabajije ndabakunda ndahamagara urubyiruko rwose gukora kuri iyi kumva ko kubaka amahoro ni inshingano za buri wese kuko amahoro aturuka mu mutima w'umuntu ntagaturuka hanze yawo burya ubutaha wenda tuzaganira igitandukaniro hagati y'amahoro n'umutekano kuko umutekano wo ubanza ukabaho muri sosiyete ntagire umuntu hohotera undi noneho mu mutima w'umuntu hakazageramo amahoro kuko yatekanye ariko amahoro yo aturuka mu mutima kubera ko umuntu afite indangagaciro runaka agenderaho yemera zituma abanira neza mugenzi we noneho buri wese yabigira mu mutima we bigakwira muri sosiyete amahoro rero ni ikintu rubyiruko ruhamagariwe rwose cyane cyane twebwe bemera Imana Yesu yaraje avuye nyuma yo kuzuka indamukanyo ya mbere yabaye nimugira amahoro urakoze mu bintu mw'amahoro niyo message numva natanga nanjye niba gereza twayigereranya nimva nkaba nzutse numva nababwira ngo tugira amahoro kandi cyaharanire buri wese uko ubushobozi bwe murakoze cyane Kizito Mihigo natwe turagira ngo tugushimire kubwa kanya waduhaye kandi tukwifuriza amahirwe mu buzima bushyashya utangiye Murakoze Ijwi rya Amerika ndarushimiye cyane
Dushimire mwebwe bakunzi bacu mwagize uruhare muri iki kiganiro. Dushimire engineer wadufashije mu buhanga bw'ibyuma, Fatuma Alemasi Kalala na Laura Twagira Yesu badufashije kwegeranya kino kiganiro muri studio ya Karindwani Washington DC. Mwari kumwe na Placide Magambo, ndabashimiye. Nanjye Edi Rwema ndabashimiye, kandi tubararika amakuru yacu akurikira mukanya isa 11, isa 12 ni saa moya nije z'umugoroba. Mukomeze muryoherwe na gahunda za radio Ijwi rya Amerika.